nagiye ku muhanda nk'ibisanzwe ngiye gutega moto masanga umumotari turananirana nigiye imbere gatoya mpabona undi mumotari ariko ntago nari nitegereje ndamutega arambaza ugiye ndambwira ngiye ahana nsanga aho ngiye ni hafi y'ahata ariko we ntiyabimbwira umva ihurizo ryagiye rimbaho turagenda tugeze hafi muri iyo karitsiye arangije we nimba ari ibintu yari yarapanze cyangwa yari tuguye simbizi ansaba yuko yajya kunywa essence ndamaze uranywa essence ko mbona nano banywera essence ahari akataruguru ahantu nyine utamenya ameze nk'akagobyo ridungukira kuri station bamuhereza ibyo bamuha arishura arambwira ati nago twasubira inyuma iriya nzira ni yakure kadukate hano imbere kugira ngo dunguke mu muhanda twari tugiyemo ndabyemera abwantu twari tugiye inzira zo zapanya ntago nziza twageze hirya gato y'ahantu hasa sunakita ngo nakagunda nakita ngo n'indabo ziyakikije nakita gute simbiswe nabivuga arahagarara arangije arambwira ngo ushobora kuva kuri moto ndamaze bigenze bite ngo nyeneye kwihagarika mvaho mana yanjye sinzi imbere nihagaritse nabambeshye aragenda karagaruka arambwira ngo mva nibwo yahise akuramo kasike ngo naragukunze unyereka ko nyine ndi inzererezi ntacyo maze ngo ariko ngiye kukwereka ko urukundo ngukunda rukomeye yamfashe ukuboko arambwira ngo aramukusakuje hano nta uri bugutabare ndaceceka umutima mwiza turagenda tugeze wahita mbwira dushe ngiriya toilette ngiriya ibiryo byo kurya biri hara mu kabati ahanga nyine anyereka inzu yose yabaga mu nzu y'ibyumba 2 na salo ambwira ati ngiye guparika moto ndaje ndambwira ese waritse ngasohoka ngo ngo niyo watabaza ngo abantu baturanye natwe hano ntago bakumva ndaceceka ndica ndavuga ni ibyanjye birarangiye banyitaga mama rwa mwoto kuko nakundaga ikintu biti cyo kunywa cyane cyangwa se bakanyita mama biswingi nicyo kintu cyatumye mbireka nkavuga nago nzongera twongeye kubasuhuza nshuti bavandimwe tubana kuri no muyoboro wa Adoyi Empire mwe mwese mukunda ibyo dukora natwe turabakunda cyane dukunda support yanyu yo mutwereka yuko mudushyigikiye kandi mukabitugaragariza natwe biradushimisha cyane ndetse bikaduha motivation yo gukora ibintu byinshi kandi bimeze neza cyane reka ntangire nisuhuriza abantu batandukanye abakunzi bacu bari hano mu gihugu cy'u Rwanda abakunzi bacu bari mu gihugu cy'abavukanyi cy'u Burundi ndabasuhuje cyane abari muri Mozambique abadukurikira bari muri Kenya abadukurikira bari muri Uganda mwese turabasuhuje muri abantu bacu kandi turabakunda cyane reka kandi dusuhuze n'abari ku mugabane w'Uburayi abantu badukurikira bari muri Belgique abari muri Norvège abari muri Suède abari muri Canada ndetse n'abari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mwese turabasuhuje kandi turabazirikana rero reka ntangire mbifuriza kuzagira umwaka mwiza turacyari mu ntangiriro z'umwaka turacyari mu kwezi kwa mbere gira ngo ni hahandi umuntu aba akiri mu gushyira ku murongo plan y'ibyo azakora muri uwo mwaka rero natwe hano kuri Adoyi Empire turifuza yuko uno mwaka nibura muzadusapotinga tukawusoza dufite nibura abasubscriber 20,000 kandi nzi neza yuko tuba dufite ibintu byose bikenewe kugira ngo tubakore ibintu byiza rero hano nimba ari ubwa mbere wisanze kuri no muyoboro wacu hano tuganira kuri story zitandukanye story zubaka story zishobora kugira positive impact ku buzima bw'abantu batandukanye uko twizera yuko igitabo ubuzima ni nk'igitabo cy'amashapitire atandukanye ibyo wanyuzemo bishobora kumbera isomo bishobora kunyigisha isomo rikomeye cyane ryahindura byinshi mu buzima narimbayeho so rero content yacu bayita igitabo cy'ubuzima bwanjye
twakira umutumirwa akatuganirira akadutembereza mu buzima yanyuzemo. Uyu munsi rero twongeye twabazaniye Nadia, ni umukobwa wacu hano kuri Adoyi. Rwose ngira ngo mumaze kumumenyera ku biganiro byinshi bigiye bitandukanye, yagiye atutembereza mu gitabo cye cy'ubuzima. Ni umukobwa mbese uhora wishimye, ibindi reka muha akanya arabyivugira. Tuguhaye ikaze Nadia. Okay, murakoze cyane. Hi guys, tubana kuri YouTube buri munsi mumeze mute? Mwanyweye amata? Nongeye kubasuhuza no kubaha ikaze nk'abafana banjye kandi nkaba mbakunda cyane. Ni Nadia wanyu arabakunda, ni umukobwa wanyweye amata akisiga ubuki. Okay, hari umuntu merutse kumva yambajije ikibazo kimwe, arambaza ngo kubera iki stories z'ubuzima bwawe akenshi uvuga nta marangamutima menshi ushyiramo, nyine ngo ubabare ngurire, nyine ngo bigaragare yuko koko wababaye. Igihe cyo kubabara cyararangiye guys, nicyo gihe kugira ngo twitegure umwaka tugiye kuba twasoza neza cyangwa se twatangira undi neza twishimye. Kuko mu myaka yose twabayeho akenshi twarababajwe, icyizere tugomba kwishima. Mbaye nsubije babimbajije, ndabisika nkurikirana cyane, wihangane musubije public nubwo babimbajije inbox, ariko nabyo byari bikenewe. Okay, mbere na mbere mwamaye ikaze, mwakoze nawe Eme wakoze. Nshimiye n'abafana bacu muri rusange ko mudukurikira kandi mugakora subscribe, like ndetse na share, nabyo biba bikenewe. Imana iduhane umugisha. Ndumva mu bintu tumaze igihe tuganira, maze kubaha page ebyiri z'ubuzima bwanjye mu gitabo kirimo page 80 na uyu munsi tugiye kuganira kuri page ya gatatu. Are you ready? Okay. So nkuko nabibwiye ku batanzi, ni Nadia, umukunzi wanyu ubakunda cyane kandi namwe ndabiswe mu nkunda. So ubu ngubu tugiye kuganira ku kintu bita kubeshya cyangwa kubeshywa, cyangwa se tuganire ku buriganya cyane cyane kurenza ibindi. Ndi umukobwa udakuze ariko ndi n'umukobwa utari muto. Sinakubeshya ngo ndi umukobwa kuko ndi umudamu. Mpamvu ndi umudamu ni ukubera ko hari byinshi nyine bitajya bigenda mu buzima bwa buri muntu wese. Ariko nshuti zanjye nkeneye ngo ahubwo mumeze mute. Njyewe nicaye hameze neza, ndimo ndashima Ja kubera ko hari byinshi yagiye akora. So reka tuganire ku kintu gishobora kuba cyagora buri muntu wese kucyakira nkuko nanjye cyabanje kungora. Tuganire nyine n'imyitwarire twakigiramo icyo kintu turamutse duhuye nacyo. Tunaganire ku buryo ese igitsina gabo ni bantu ki se bakitwara bate mu gihe biri ngombwa. Hari mu kwezi kwa karindwi, hari ku itariki 10 mu mwaka wa 2024, ubwo nari umukobwa ukunda kwitegera moto, naba ngiye mu kazi, naba nsohotse, naba ngiye byaterwa naho ngiye gushaka nyine icyari cyo cyose. Rimwe nza gutega umumotari pe, mine ni umusore ntago ari umupapa, ntarabyaraho ntaranashaka. Ndamubwira icyo gihe ngiye Kabeza, ndamubwira wangejeje Kabeza. Ambwira ati nta kibazo tujyana Kabeza, ariko urabizi stories z'abamotari nazo ni ibibazo. Rero dore ko zidukurira ibi byose. Tugenda dutera story, ambwira uburyo ari umusore, ambwira uburyo ndi mwiza. Nyine ndavuga sawa njya byarangiye. Kwishyura nakoresheje telefone, ntago nzabyibagirwa. Nsigarana nimero ye kubera ko nari mbizi ko atuye hafi nyine naho nabaga. Sindi bavuge sorry munyanganire. Ndavuga nzajya muhamagara mubaze nimba ari hafi azanwa, ariko sinamubwira ko nyifite. Nkajya muhamagara akaza kanwara cyumweru
sorry icyumweru cya mbere icyumweru cya kabiri rimwe antwaye kwe tugiye mu mujyi hari agashop ko mu mujyi ntago ndi bukamamaze kuko ntago bigeze banyishyura ngo nkamamaze nari ngiyeyo ngiye guhaha nari ngiye kureba inkweto turajyana tugenda dutera story kuri moto nyine ambwira uburyo yo ameze ambwira n'iki ndambwira nta kibazo tugeze mu mujyi twinjirana muri shop ndamazi simwe turabona ari gutinya numva twe dutangiye kwisanzurana no nk'abantu nyine bamenyeranye ndambwira inkweto irasa neza yugure nta kibazo uyambare like uri mwiza nayo ni nziza so birajyanye sinzabyogirwa naguze n'amapantaro nk'abiri n'udupira ndangije icyo gihe turasohoka ahita ambwira ati se wambabarira ko numva nshonje tugasangira ibya sasta ndambwira ni okay nta kibazo turagenda tugenda ibukana n'amafaranga menshi nari nsigaye nk'ibihumbi 10 byo nyine mbatari 8 ntangira gutekereza ntera imibare y'uburyo ndi bumwishyure nkakuramo ayo kurya mu rugo nyene ibindi so nyine numva biranshanze arambwira ati humura n'injye ugusohokanye ntago ari wonsohokanye uri mabuja wanje umemba neza so tugende nta kibazo turagenda tujya hano hari akabara gatoya nyine utanamenya ko ari bara ya danje nyine ariko inyuma harimo ibara nini imbere ubona ari akantu karaho harimo akantu nyine k'agakontineri ariko hubakiye ku buryo inyuma ubona ko ari ahantu heza turagenda yaka icyo kunywa dukoresha agakomande gatoya sinagapfobya ariko ni gatoya kuri njyewe bitewe niyo nakoresha mu gihe mfite ubushobozi umusore wanje turasangira mbona ari romantique nyine arantamika ndabyemera sinari kubyanga nk'umuntu wansohokanye birarangira turataha muri uko kwezi kwa karindwi yatangiye we kujya mu rukundo ariko nge ntarurimo kuko nge naga icyo gihe nari ndi mu gihe cya relationship ihambaye nyine numvaga wapi ibintu by'urukundo narabihagaritse maze guhomba byinshi haba ku bakunzi ho narahombye ndakabya amafaranga ndahomba ndakabya everything muri rusange sere wanje tugiye gutaha arambwira ati sheri wanje hangira kwibaza umuntu utangiye kunyita Sharon umumotari wanje bizarangira gute ibyo birarangira biva mu nzira ndavuga okay nta kibazo turataha tugeze mu rugo ngiye kumwishyura kuri phone arambwira ngo ya ngo nago nshaka kunyishyura byiyorere ndambwira okay kubera icyo yanzwe mwishyura arambwira ngo ya ngo nago ari ngombwa ngo wishyure genda ahubwo ejo nushaka kugira hano jya uzamamagara nicishijemo nk'iminsi 2 n'ahantu ndajya arampamagara arangije arambaza ngo isi mabuja ngo udaheruka kuma akazi ngo byagenze bite ndambwira impamvu maze iminsi nanu mfite yo gutemberera kandi nta mafaranga mfite tuzavugana ubutaha mubwira ko tugiye umusore wanje mbere imfura arabyumva hashizemo umunsi wa mbere arampamagara arambwira ati hari ahantu nshaka ko dusohokera ndambwira dusohoke nje nawe ati nta kibazo twaragiye turasangira n'undi nk'ibisanzwe nk'uko bwa mbere yari yabikoze arangije yambwira ati Nadia kuva umunsi wa mbere nkutwara tukaganira ukamemba neza nyine tugaseka tukishima tukageraho dusangira ndagukunda tu hari igihe umuntu akubwira ijambo ndagukunda wowe ugatekereza byinshi ariko ubundi ndagukunda abamo amagambo menshi hari ijambo ndagukunda ryerekeranye n'umubiri hari ndagukunda y'umutima hari no kugukunda by'urwiyerurutso kugira ngo ugire igihe cyawe utakaze ndamubaza nkundure rukundo ko ndi umukiriya wawe ukaba untwara mu kazi biti ambwira ati nge ntago ari iby'akazi nta n'iki ahubwo icyambere menya ko ngukunda wowe ukurikije wabonaga ari urukundo rwanyarwo cyase wenda ashaka kugufatisha nyine biraho murakoze ako kanya anyereka ibyo anabimbwira ntago nigeze mbitekerezaho umwanya ku mutima naravuze ni kwa kundi umuntu akubwira ngo aragukunda kugira ngo muryamane cyangwa se nimba ari n'amafaranga make yabonye ufite kugira ngo yakurye uko abamotari twe turabazi cyane twe tubatega kurenza abatega amamodoka uwo mwanya nabihaye ni nawo mwanya navuga ko we yarari gutekereza cyane kundusha narambwiye okay ndaza kubitekerezaho nzagusubiza namuhamagaye ariko wa mbere nari ngiye ku Gisozi
kugura imyambaro. Urabizi ko ku Gisozi bacuruza imyambaro y'abana. Ndi umuntu ufite abana ariko nkajyana basaza banje, ico gihe ngiye kubagurira bose numva nshaka kubyohereza mu rugo ko nari nabonye amafaranga. Ndamambwa ndamubwira wansanze mu rugo kanwara ko hari ahantu nshaka kujya, tugenda mbwa ku Gisozi. Araza arantwara tujyana ku Gisozi, motara na iparika ico gihe arankurikira, namwe se wagiye mu kazi ko njyanga guhamagara ngo hoya nago ndi bugusige. Turagenda tujya mu isoko ry'imyenda turacagura, uwo ncaguye mu bakambwa ati nago waba ari fresh, ati cagura uriya. Nyina mbera nk'umwunganizi turi kumwe ako kanya, ariko sinabiha nyine ngo time yanjye ngo mbitekeze, ndavuga okay ni kwa kundi nyine ugira umukozi mu rugo ariko nyine akaba ari wa muntu mwuzuzanya tu, niko nabifashe. Umujama ndahaha ndasoza dusubira kuri moto dusubira mu rugo. Dusubiye mu rugo nibwo nashatse kumutestinga, ndavuga reka mujyane mu nzu dusangire nkuko nawe njyana tugasangira. Tuje umukozi yari nena mubwiye ateka ifi ko numvaga nyine ko ari burya ifi atari ntari bukoresha inkoko. Twinjira mu nzu nago nzabyibagirwa, tugeze muri sala habonye aratangara cyane, aricara ndamwakira ndamubazura nk'iki, arambwira ati okay icyo ufite nicyo ndi bunywe muri cyanywa. Aranywa ndamugaburira ararya, nyine turanasangira twishimye, ubona ni no problem, nta kibazo na kimwe cyari gihari. Ndamubaza se urajya mu kazi? Ngo ndumva naniwe ndashaka kuruhuka. Namubwira noneho kambwira umukozi agutegurire amazi muri douche ujye gukaraba. Ati ntarebe bakobwa nimuzirarire ngo muba mu mazunga afite ngo amadushe ngakomeye ngo cyangwa ikino mujye mwemera abo murebo. Ntago nari mfite douche yambaye, ariko douche nari mfite yari yo mu nzu. Ntago yashyushyega amazi cyangwa yakonjesha, ariko yashaka gashyushye twayatirikaga kuri gas tukayasuka mu ibafu cyangwa mu ndobo ukaba ariho wogera. Waba utayashaka ushaka akonje ugakoresha yo hejuru. Cyo genda amazi ashaka amazi ashyushye akonje, ambwira ati yanda ashaka amazi akonje. Namubwira okay mujyana mu cyumba cy'abasi, namubwira dore isume ngiyi sabune muri douche irimo, genda ujye gukaraba. Umusore wanjye yaragiye arakaraba, asoje gukaraba ansanga muri salo yambaye isume, arambwira amavuta afite yo kwisiga ndayamuha. Birarangira arambije araza nyicara iruhande. Ubwo urumva yambaye isume gusa nta kindi kintu yambariyemo. Uri umukobwa hari icyo watekereza. Ndavuze se umuntu anyatse gukaraba ngarashaka kuruhuka, none agarutse muri salo WhatsApp. Mba ndamwegereye nk'ibisanzwe, nyine turarebana akana ko mu jisho n'iki no kuganira twuzurana. Ninjye wamusatiriye ndamusoma kugira ngo nyine ndebe ikintu ashaka. Cyo gihe mara kumusoma yarambwiye ngo Nadia nago naje hano kuryamana nawe no, ahubwo naje hano kugira ngo nkwereke ko nkunda, ntabwo nge nshaka kuryamana nawe. Nadia bimenye ko nkunda kandi by'ukuri. Ndambwira okay sawa nta kibazo. Agiye subira mu cyumba arambara, maze kwambara ngira ngo wenda agiye kuryama, umuzi kwicara muri salo, ahita sohoka n'umujinya mwinshi, ahita agenda yatsa moto nta kintu tuvuganye. Arataha. Icyo gihe n'imfunguzo zo yazibagiriye iwanjye kuko uko yakambaye ipantaro zahubutse mu ipantaro zigwa impande y'igitanda. Anyandikira message ambwira ati imfunguzo zanye zitaye iwawe mu cyumba cy'abashyitsi, zimpera umuzama zinzanire kuri gate. Ndi waze mwishyiriye ndasohoka, ndamaza ko agiye urakaye bite, ndarambwira wamfashe ukundi kuntu narakaye ibiki n'ibiki. Nambwira okay ibyo tubyihorere ariko umubano wacu ukomeze. Cyo gihe mubwira ngo tubyihorere umubano wacu ukomeze, yarabyishimiye cyane kuko we nicyo kintu cyari kimuri mu mutwe cyane, gukomezanya umubano nanjye. Ntago icyari mu mutwe wiwe cyari kuryamana nanjye, ariko nk'umuntu udatekereza kabiri ntago nigeze mbimenya ngo mvuge ngo arashaka umubano. Natekereje ko ashaka sex cyangwa ibindi bintu. Bigeze mu kwa munani jama turashwana. Dupfuye iki icyo gihe ntago nzabyibagirwa naye nanyweye. Hari ukuntu umuntu anywa agata controle birenze, ari n'ukuntu umuntu anywa agashyiramo ubukone bubera ko kumva yuko mu mutwe nyine icyo ashaka ari kuryamana n'undi muntu ashaka. Yaje kunyura arandandatangeza mu rugo, anyicaza muri salo, anzanira amazi ndanywa ko umukozi wo mu rugo aramaze kumumenya avuga ko uyu ni umumotari we ntabidanje. Ahageze umukozi aramubaza mabuja yabaye iki, ngo nanjye nago mbizi
nuko nanjye nuko musanze nyine ahantu yarari kumwera nyine ndamuzanye. Ariko dusapoze iki twibuke n'ikintu kimwe, nta rukundo nari mufitiye kubera ko nari umukiriya we, ariko we yarankundaga ariko nje ntabizi. umukobwa w'umuturanyi twari dufite yarasohotse icyo gihe bangeza mu nzu, kubera ko nyine igipangu twabagamo cyari kirimo amazu abiri yonyine, nta yindi nzu yabagamo. Arangije arabaza ngo ariko ngo nago ngo Nadia yarataha, baramubwira ati Nadia yatashye, ngo namushakaga ngo ari ibyo njya ngo mvugane nawe. Ageze muri salo rebye ukuntu umeze, arambwira ati none wowe ntago biri buvemo, genda uje kuryama. Ndamushitinga byatari, umukozi ndamutuka, ibintu byo mu nzu ndamenagura. Ndababwira ni mwese nta numwe nshaka mu nzu yanjye, ntarahemba ambwire muhemba mvire mu nzu, nta muntu numwe nshaka. Icyo gihe nyine urumva ko nari narengeje urugero rwa droge nagombaga gufata. Noneho uwakabaye nkaho agenda kampunga arwana no kumfata kugira ngo ntakomeza gusara. Cyo genda mutuka ndamushitinga byatari, mubwira uburyo nyine ari imbura mukoro, mubwira amagambo atari meza, ndamutuka ntababeshye kugeraho mubwira amagambo mabi ava mu kanwa k'igitsina gore cyane. Kubwira umugabo ngo ni wu na hanu butamusuzuguye ahari hose. Umugabo yaragiye gwe n'umujama, ariko nge kubera ko abagabo benshi, abasore benshi cyangwa abagabo n'ubuni bafitanye igitsina gabo ko ariho baba bari kugana mu mbare ngo ndagukoresha igitsina gabo. Aragenda, mana yanjye sinamubeshyera, yaragiye amara nk'iminsi biratamvugisha. Yongeye kumamagara mbonye nimero ye ndamubloka, maze kumubloka ntangira nyine gutandukana nawe gutyo, nkajya nitegera abandi bamotari nkumva simushaka, nkumva wapi. Bigeze mu kwezi kwa 9 hagati, ubwo ni muri uwo mwaka 2024, araza arambwira ati nago yamamagaye, nagiye ku muhanda nk'ibisanzwe ngiye gutega moto, masanga umumotari turananiranwa, nigiye imbere gatoya mabona undi mumotari, ariko ntago nari nitegereje ndamutega. Arambaza ugiye, ndambwira ngiye ahana, nsanga aho ngiye ni hafi y'ahata, ariko we ntiyabimbwira. Umva ihurizo ryagiye rimbaho. Turagenda tugeze hafi muri iyo karitsiye, arangije we nimba ari ibintu yari yarapanze cyari yari tuguye simbizi, ansaba yuko yajya kunywa essence. Ndamaze se uranywa essence ye ko mbona nano banywera essence ahari. Akataruguru ahantu nyine utamenya ameze nk'akagobyo ridungukira kuri station, bamuhereza ibyo bamuha arishura. Arambwira ati nago twasubira inyuma, iriya nzira ni yakure, kadukate hano imbere kugira ngo dunguke mu muhanda twari tugiyemo. Ndabyemera. Ubwo hano twari tugiye inzira zaho zapanya ntago nziza. Twageze hirya gato y'ahantu hasa sunakita ngo nakagunda, nakita ngo n'indabo ziyakikije, nakita gute simbiswe nabivuga. Arahagarara, arangije arambwira ngo ushobora kuva kuri moto. Ndamaze bigenze bite ngo nyeneye kwihagarika mvaho. Mana yanjye sinzi imbere nihagaritse nabambeshye. Aragenda karagaruka arambwira ngo mva, nibwo yahise akuramo kasike ngo naragukunze, unyereka ko nyine ndi inzererezi ntacyo maze, ngo ariko ngiye kukwereka ko urukundo ngukunda rukomeye. Nshuti z'Imana, nta kibigeze ankorera kuryo namubeshyera kindi. Yamfashe ukuboko arambwira ngo aramukusakuje, hano nta uri bugutabare. Ndaceceka, umutima mwiza. Turagenda tugeze wahita mbwira dushe ngiriya, toilette ngiriya, ibiryo byo kurya biri hara mu kabati. Ahanga nyine anyereka inzu yose yabaga mu nzu y'ibyumba 2 na salo. Ambwira ati ngiye guparika moto ndaje. Ndambwira ese waritse ngasohoka ngo ngo niyo watabaza ngo abantu baturanye natwe hano ntago bakumva. Ndaceceka ndica ndavuga ni ibyanjye birarangiye, cyangwa se wasanga ashaka kumfatiranira ijoro kugira ngo anere ubwoba ejo ndazandeka ngende. Aragenda asigafunze, ajya mu byiwe, aragaruka araza arantekera, arangaburira, nzanira nicyo kunywa. Arambwira ati sheri ndagukunda, nakindi kintu nshaka ko sibye kuba ndi kumwe nawe gusa. Byageze nko mu masaa 4 z'ijoro, ndavuga sasa saa 5, kuko icyo gihe natacyo mu masaa 3 nimba nagiye aho nagombaga kugenda, ngomba kugiye mu masaa 12
saa 3 nkaba natashye, ibyo byose bimbaho hagati muri ayo masaha. Ndangije ndavuga ni reka ntuze turyame, akora ibyo ashaka, ndanabimuha neza, ibyo ari bukenere byose, ariko ndebe ko yandeka nkataha. Umwana w'umuhungu ntago yigeze aryama ku buriri, yaragiye aryama muri salo ku ntebe. Arambwira ngo icyo nshaka nuko umukunzi wanjye atuza, nanjye nkatuza. Tiryama, ndaryama. Buracya arabyuka, akora ibyo akora, nkora breakfast, amaze kuyikora arasohoka arakinga, sinabimenya ko yanagiye. Arangije afite moto yigira mu kazi nk'ibisanzwe. Nicuye nsanga nta muntu uhari. Ngiye kureba nsanga telefone yanjye yayitwaye. Ngiye kureba nsanga amafaranga n'ibyangombwa nari mfite yabitwaye. Ndavuga se uyu mujamano ntwari ibintu yaje kumfungira aha, yahanzirikiye byagenze bite? Ndatuza. Ahamagara kuri boutique arababwira mugende mukomanga urugi rwanjye, umuntu muri bo hasange. Mumubwira mbabare nibagiye gusiga telefone ye, nayibagiwe mufuka ndayitwara. Mumuhereze icyo ari bushake mu cyumweru muri iryo dirishya, ndaje muhite mamagara nishyure. Banzaniye icyo kunywa, ko nari ubundi nge akenshi mu myaka navuga 5 itambutse banyitaga mama rwa mwoto, kuko nakundaga ikintu biti cyo kunywa cyane, cyangwa se bakanyita mama biswingi. Nicyo kintu cyatumye mbireka, nkavuga nago nzongera. Araza anzanira icyo kunywa, ndanywa, turagumana nyine tuganira mu idirishya, mubaza amakuru y'uwo muhungu. Arambwira ati umwana mwiza, nari birya abana neza. Nyine numvisha uko bamumbwiye, ndavuga nta kibazo. Urumva burakeye, arongera atabigenda gutyo. Umunsi wa 3, umunsi wa 4, ibyumweru 2 birihereka. Byiritse mbona ko nabaye umugore mu rugo ntemerewe kuhava. Telefone yanjye ntayiriho, ntashaka umuntu umamagara ngo mubwire ahantu ndi. Naricaye ndamubwira noke ndemera kukubera umugore, nta kibazo, sinzasubira iwacu, ariko ushobora kumfashwa amatelefone yanjye. Ati ntayo naguta, azahamagara bakakunkura mu nzara. Ndameze se kubera iki? Mfati Nadia ati mbabarira, ndagukunda, ntabwo nshaka kukubura. Natekereje kabiri, ndavuga okay, umwanzuro ni ukwiye kuyifatira suri bumfatire. None Nade, none se ubwo uwo mumotari cyumvikana cyosha yaragukundaga kabisa, ariko nge ndumva nimba navuga ko yashyiragamo n'ibintu by'ubuyohova bwinshi, simbizi. Story yawe yaje kurangira gute? Uwo mujama mu by'ukuri ubundi yashakaga urukundo rumeze rute? Nimba ayarakubwiraga ngo kuri iyi ngingo ngo hoya ngo si ngombwa, ubundi urukundo we yashakaga ubundi ubwo rwabaga ari urukundo rumeze rute? Urukundo nabonye we nyine naje kubona nyuma yashakaga kuri nge rwari urw'agahato, kuko sinamukundaga. Ikindi we yarankundaga cyane ku buryo yumvaga ko kumpomba kuri we bizaba ari ikibazo. Icyo gihe ntekereza kabiri, ikintu nakoze cya mbere naravuze reka mwemerere mbane nawe uko abishaka, ndeke kumukangisha ngo ndagenda, ndeke kumukangisha ngo nasohoka, nyine kugira ngo Bertrand yose yuzuye. Byageza kuringa down, ibyatangiye ari fight agufatiranye ku muhanda, yego, akakuzana mu rugo, byaje kugera kuringa down ujya muri mode avuga ati okay ntaribi. Yego, mu byumweru ibyo 2 nari mamaze, uko nari maze kubona we icyo yashakaga, nagombaga gutuza kugira ngo ngire liberté yanjye. Icyo gihe amereza telefone, uko nari namaze gufata umwanzuro, namubwiye sasa kamamagara umukozi mu rugo mubwire ko ngiye kumara iminsi nahari. Nibiba ngombwa ko dukomeza umubano tukomeza, ariko umukozi abizi kugira ngo azajye mbona uko ahembwa. None se kwari kumufera kugira uzabone uko umucika, cyangwa nyine wari wagiye no muri mood uravuga ati reka mbanze mbikurikirane ndeba ari ibiki? Nje mbikora, nabikoze mu buryo bwo kumufera kugira mbone uko nzagenda, nkagenda nta kibazo ngiranye nawe, kuko naya masaha nakubeshya aracyahari, ariko ubushuti bwanjye nawe bwarahagaze. Twarabikoze tubikora gutyo, ndambwira okay nta kibazo, katuzajye tugira ibyo dukora n'ibyo tudakora. Rimwe turi mu nzu muri iyo minsi nyine namaze kumwemerera, turabikora birarangira, urabizi by'abakuru, biva mu nzira, turishima. Nyine abona ko narahindutse, ntago nyiri wa wundi, ariko mu mutwe no mu mutima mbizi neza ko ari ukumufera ngomba kumuvamo. Hari umumeri wajyaga umumesera imyenda
uwo munsi yaraje yagiye mu kazi muha imyenda aramesa arangije arambaza ngo ese runaka ashatse umugore ryari ko tutari tubizi ndamubwira ntago yigeze ababwira se oya ndamubwira ni ngende sister we ntago ndi umugore we nyine kugira ngo areke gukomeza kuba yanesha umutwe cyangwa akagira ikindi kintu yaba yakora urumva umumeri nyine turaganira bihagije biranarangira nyine mwereka ko nta n'ikibazo kiri mu rugo haciyemo icyumweru cya gatatu ntangira kwiga imitwe y'uburyo nzamucika nkagenda kuko yari amaze kugura igitenge kimwe yaratwara nakidodesheje amaze kungurira izindi nkweto amaze nyine no kugura utundi tuntu dukeya dukenerwa mu rugo rw'umugore n'umugabo icyo gihe ikintu cyanangaje ni kimwe yaratashye nakundaga biswi cyane anzanira biswi y'akarabo ayizana yayishyize mu nuza muri kado kuri abafunga kado arambwira ngo shiri ngo nkuzaniye gift ndamubwira okay nta kibazo arayima ndayifungura nsanga arimo biswi ndamushimira nyine ariko urumva ko umutima nago wari uri hamwe arambwira ati noneho nago nzongera kukuzirika n'ubundi ndabona ko amaze kwemera uzajya ujya kuri boutique uhaye nzajya ngusigira amafaranga uzuteke icyo ushaka kunywa umamagare umbwire unywa amafaranga ugende ariko ubwo kuri urwo ruhande rundi ntago yari umumotari nyawe yari afite akandi kazi yakoraga ariko nge ntabizi mujama nyine tuguma muri iyo situation ukwezi gushize kurenzeho nk'iminsi nk'itatu mucunga yagiye mu kazi ari mu gitondo icyo gihe nta moto yari yajyanye ariko arambwira ngo hari umuntu agiye kureba kumba agiye mu kazi ke gasanzwe akora ariko nge nakazi ndakinga urufunguzo ndushyira hanze hejuru muri arya babwita ngo ni ubukimama sinkunda kubwibuka bumwe buba buri hejuru y'inzu ubwinjiza umwuka bukanawusohora menya ari ubukostara aha ubukostara niho narurambitse nangije mpita mfata moto na byandi yaguze mbita mu nzu ndagenda ngeze mu rugo nagiye ari mu gitondo wakigenda mpita mbwira umukozi ndamubwira umuntu uzaza kunshaka uzamubwire ko ntigeze naha ahubwo umubaza hano nagiye nimugoroba atashye arambura arampamagara ndamubwira nago mari arantu nagiye gutembera n'abashuti banje reba urufunguzo aho ngaha naha ukingura ujye mu nzu ndataha bwije ati wapingiye gufata moto nze ngurebe ndamubwira ni hoya fone mitanyukuraho aza mu rugo arasaka inzu yose arayijagajagagira tumukozi baraserera abaturanye bajyamo inshuti yari afite zanjye yari yaragiye twara amanimara arahamagara arambwira ati ahubwo ukatubwira aho wamushyize ati twebwe aramutubaze so mumaranye iminsi musore muzima yamaze nk'iminsi nk'itatu ine amiga yarambuze aracururuka nyine amenya yuko namucitse kuba naragiye nta kintu cyanjye na kimwe njyanye byamwerekaga ko nzagaruka ariko ntazasubirayo byatumye nanimuka aho hantu nabaga njya kuba ahandi muja mu bana wanjye nawe utandukana gutyo gusa bitavuze ko tutongeye guhura twarahuye n'ubundi arongera aranantwara turanaganira nansaba imbabazi arambwira ati narakwibeshyeho mbabarira ati gusa ngiye gutangira kongera kubaka undi mubano n'undi muntu nibizakora namubwira ni pe nta kintu bizantwara habe na gatoya ahubwo bibaye byiza wagenda none se wo mujama ko numva mu by'ukuri yari yaragusariye ubundi ni ukubera iki wamukate kuko urumva umuntu yakwirutseho yakoze ibintu byose ewana ibintu byose ntako atagize ngo akugigire wowe ubundi ikintu cyatumye ukomeza umukwepa n'iki wamunengaga mu buzima mbayeho ku bantu batanzi mbibwire buri mwaka kuri njye ngira amahindura nyine ihindura amatwara mu buzima bwanjye nimba dushobora kuba dukundanye imyaka 2 tugatandukana kugira ngo nzafate decision yo kongera gukundana n'undi muntu binsaba ko mbanza kukwibagirwa nka format ubwonko bwanjye impamvu ntahise nihutira kumukunda nari maze igihe kigera mu mezi 8 nandukanye n'umu boyfriend undi twakundanaga nayo nyine twe mu mubano tumaranya amezi nka 3 nimba atarana ariko nyine nayo ni indi story nzabaganiza tuzayikomerezaho ubutaha icyo gihe rero urumva guhita mwemerera nkamubwira ngo nta kibazo nkabyishyiramo nari gukomereka kuruta wa wundi wari warankomerekeje harya warutubwiye ko mwamaranye hafi ibyumweru 2 nge n'uwo mumotari twamaranye ukwezi kurengaho iminsi
ndumva twararenzeho iminsi nk'ine cyangwa 5 ntabwo kwigeze kujya mu kwezi n'icyumweru cyo kwezi n'igice oya ni igihe gitoya ariko nyine urumva ko njye nari nifite izindi target ariko wowe afite target yo kungira umugore kuvugo niko byagenze uyu mujama turabonana n'ubu ngubu dushobora guhura cyangwa ubundi simbizi sinzi nimba no umuntu yambwiye ko bagiye kubaka umubano bari kumwe cyangwa batari kumwe simbizi ariko igihari cyo nuko buri gitabo cyanjye kigize ubuzima nzajya ngenda mbayiriza aka episode kamwe kugira ngo tuzakomezanye ubuzima naciyemo namwe ni mu bucemo muzabashe kwihangana cyangwa se mu bwirinde mbere murakoze ewana reka tugushimire kabisa umuhate wawe ndetse n'urukundo tugaragariza no kuri Adoyi Empire ukitabira ukaza tuganiriza ewana ni byiza cyane n'abandi bafana bacu ba Adoyi Empire amarembo arakinguye namwe muzajya muza mutuganirize buri abantu uko baganira mu byo uganira hari ushobora kuba yagira isomo byamufasha mu buzima abayemo kandi rigakora ikintu cyiza rero reka tubashimire mwese mwabanye natwe muri iki kiganiro by'umwihariko abakunda ibiganiro bya Adoyi Empire ndetse n'abakunda Nadia mwese mukande subscribe like murumva ko twijeje yuko azakomeza kugenda azatuganiriza umuntu abaranyuze mu bintu byinshi by'urukundo by'iki so rero ni byiza mukomeze mukande subscribe like share na comment ubundi biganiro byiza nk'ibi ngibi nakagaruka ibindi Imana iduhana umugisha ciao ciao